Hello guys, abakunzi ba Find Bitrate TV, mumeze gute? Dutanga ikiganiro tubifuriza ibihe byiza aho muri hose. Wowe wakoze subscribe nawe utarayikora, turagusaba kuyikora kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro byacu bya buri munsi nk'ibisanzwe. Ya, hariho abari buze kwiyongeraho uno munsi. Uwo tubona bwa mbere nitwa Fofo, korana n'umuvandimwe hano Bitrate, ni nawe amazina y'akazi ni Fofo and Bitrate TV. Nk'ibisanzwe rero, uyu munsi tuba twabateguriye inkuru zigenda zivugwa hirya no hino, East Africa, hehe hose, USA, he ari umunyamurenge hose. Twe dukorera i Burundi. Ya, turi hano kuri televiziyo, tuje kubabwira amakuru ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Kambaze mpe umuvandimwe abasuhuze, hama dukomeze. Kaze, bro. Ego, hari umuntu uzuheza kaze kandi Iwiwe. uri iwiwe. Ngo rutaguhaye karibu ruba rukwiye. Ese ni gute bazavuga? Ngo rutaguhaye. Nimba ngo rutaguhaye karibu ntiruba rukugize umushitsi. Sinzi ukuntu bazabivuga gutyo mu muntu uze mu Kinyamurenge. Ni kahe? None se jewe Ikinyamurenge. Ni kawe nawe cagu gute? Ni gike ico nzi ndakurusha. None se jewe wawe iyo atashe mu rugo, sibyo? Timuza muvuga karibu. Karibu muze. Soza ubivuga. Oya, none umuntu jenda umusangwa hano. None ugeze mu rugo rwawe bataguhaye karibu, baba bakugize, nobivuga gute? Ntibaba bakugize umushitsi, ariko mu wawe ugomba kuba uri umushitsi buri munsi. Nta kibazo, ariko nyine. Nimba ataputire. Haya, nta kibazo. Ariko ni ibisanzwe, man. Ya, ladies and gentlemen, mumeze mute mwe mudukurikirana? Umaze kumenya Icyongereza. Ngo ese bazavuga "ladies and gentlemen", bazavuga? Tuzoshyiraho a few moment later. Kabisa. Ni lady and gentlemen. Gusa twarabize, man. Uzoreba abantu bose bazakavuga ako kantu, ntibazakavuga gusa. Ladies and gentlemen. Wabonye kirike ukuntu yakavuze ejo bundi? Yakirikiwe. Uzi ukabona? Hari Icyongereza urumva avuga? Azakivuga. Kiriki. Kandi azakivuga. Kiriki cyangwa kiriko? Uriya wo mu Rwanda, nimba ari uwe, nimba Kiriki. Apana uwa- Kiriki nta Cyongereza. Azakivuga kandi yarakavuze, bama baseka baragira, kandi ni umunyamashuri. Gusa twari dukeneye nyine Ariko nyine kubaseka. nagaciyemo tu. Hama amazina banyita Rubego Irakiza, ariko amazina nkoresha ku rubuga nkoranyambaga ni D-Tray on the floor, niyo benshi banziho. Ahasigaye tukaba tubaye kaze mwe mudukurikirana, abatuye Amerika, hano i Burundi, mu Rwanda n'ahandi tutavuze. Aho uri hose wadukurikirana, Imana ikomeze kugirire neza. Wahisemo neza kudukurikirana kandi tuzagira irungu. Nawe utarakora subscribe, yikore kugira ngo tubashe kubana iminsi yose, cyangwa kugira ngo ubashe kubona ibiganiro tugiye ducishaho kuri Fofo and Bitrate TV. Asigaye, kuko umuvandimwe yabivuze, dufite amakuru menshi tugiye kubashikirizaho yacicikana mu karere, ariko twe turi i Burundi, ariko tugiye gukora ku makuru nyine ari mu bihugu bigiye bitandukanye. Hano se turabura aho tuvuga ari kuvugwa hano? Hano aya i Burundi se bagira Ariko i Burundi nabera si cane. Reka n'ubundi nkubaze, Fofo. Ese kubera iki i Burundi Reka saga nugira twese. Kubera iki twe i Burundi, mani, tutagira basi utazumva ngo hari umugabo ngo watandukanye n'umugore, ngo cyangwa wakubise umugore, ngo cyangwa bafitanye amabi? Ni ukubera iki? Kandi ico kintu ngunda kucibazaho cyane. Ndabizi, wenda i Burundi sinzi, ushobora kubaho bagifite umuco, ariko nza ndeba nk'abantu batuye Nairobi. Mani, novuga ibiganiro byinshi uzubona ati ngo umugore yatandukanye n'umugabo. Je ni ukubera iki? Urumva? Ariko ngo tugira mu ikanisa bigenza uku n'uku. Hano nimba ari ukutavuga ukuri, Oya, ariko twe nimba ari turacyari umuco. ugutinya, nimba ari umuco, Twe sinzi. turacyawugira. Tuzokumva ngo runaka nimba yakoze amafuti, ngo twama dusimbira kuri YouTube. Ariko namwe aha iwanyu mugende mwisuzuma. Hari ibigomba kuja kuri YouTube, of course, ariko hari n'ibindi bitagomba kuja. Ikintu cya mbere maze kunenga abanyamakuru, mana, umuntu arashobora no kohereza record wenda bagiranye akabazo n'umugabo we, kurumva? Izo record akaba arizo Kera recording. kamaze kirakana nta na kibazo cyabaye. Kurumva? Akaba aribo bazana Gushaka ikibazo. views, sibyo? Iyo niyo bita nyine creation. Creation gute? Bakwita ukora iki? Iki? Wewe? Jewe? Mu buzima busanzwe cyangwa Mu buzima YouTubers? busanzwe. Nyine Umunyamakuru. mu yandi magambo twakwita umu Jewe nza nkina akabumbu basi. Oh yeah, umva icyo nshatse kuvuga, uri umu content creator. Ndi umu content creator. None ubwo nabo baba bakreatinze nyine iyo bazanye inkuru, urumva, ni showbiz nyine tu. Oya, hari Ni showbiz. ukugira nyine Noneho muri hari bimwe industry biza ya bumwe. Hari bimwe, hari hamwe tuza tugera tugakabya. None nkohereje record kuko turi kumwe, turashwanye, kohereje record nankubwira fofo nuko ibintu bimeze. Nawe kera ukamusiba ngo ndore ngo hahiye, bakama kuri titre rero Gake gake ngo mani. baragwanye, ngo urugo rurasambutse, nta cyabaye, ariko icyo Urumva, gukosora. Ni buke buke buke, na hano bizoroha, bigire babitahure, binagire babone ko ari ibisanzwe, urumva, ku buryo umuntu aza akora inkuru ntabwo inyuma bya bindi, ariko batanga no kubitahura cyane. Ngo kuraho ikiganiro, ngo ndagufungisha, ibyo si byo byubaka, urumva. Abafungishe. Niyo tuba turi gukora bino, nta nzigo ibi birimo. Ndore. Ni akazi, ni nk'uko wambara uniforme buri Uzi gihe ikintu ugatonda umaze muri kubona mu banki bantu, ni man? Ikintu umaze kubona mu bantu, hari abantu bamwe batazi showbiz ni iki. Nyine ugomba kubibumvisa Ndashobora gukora bagatahura. inkuru ku muntu runaka, ejo bundi akamujyana muri polisi kubera kutamenya. Kutamenya. Kandi twe ni akazi kano dukora, sibyo? Eh. Karatwinjiriza. Hari bamwe bazagasuzugura kurumva, ariko batazi akamaro kako. Kuragira twe twokwitereka hano kuri kamera kuko turaza nta kintu Nta twadushaka. kintu waba ushaka. Kurumva? Wapi. Dore tugende cyane cyane Abanyamurenge, tugende tumenye showbiz ni iki, sibyo? Aba hano Buja cyane cyane. Cyane cyane abahi Bujumbura, mugende mumenye showbiz ngo ni iki. Nuramuka ubonye tugukorera inkuru wenda nyine itariyo cyangwa iba ariyo, Cyangwa ariyo. umenye ko ari showbiz, nta mutima mubi tuba tubikorana. Ariko mugende mumenye showbiz ni iki. Ahasigaye reka twinjize mu makuru yacu. Fofo, hari amakuru nabonye, hari umukobwa witwa Fura, nimba ari umukobwa nimba ari umugore. Ni umugore. Yavuga amajambo atameze neza, ngo yagarutse mu yindi nshusho nshasha kuko nabivuga. Je sinabasha kuyategera cyane, ariko wowe wabasha kubikurikirana, wowe ubasha kubisangiza abakunzi bacu. Jewe ari akantu nagaye, yavuga kuri sebukwe. Hari abantu ubu ngubu twavuga ko bataye agaciro. Basigaye baza kuvuga ibyo bashaka. Umuntu urashobora kuza kuri YouTube uzi ko izirebwa n'abantu benshi, wamara ukavuga ko ari amajambo nubwo tutarayashyiraho. Okay, urumva wowe wanenze ako ngako ka sebukwe, aho yavuze kuri sebukwe. Ubu bivuze ko ibindi byose babishimye cyangwa Je se sinabishimye, sinabashije Tubona gukurikirana bitegereye. cyane, ariko mu ncamake ntako nabashe kugira. Mbo Abarundi ntibazavuga mbo tube sérieux kwanza. Tube sérieux kabiriya bintu wewe Urumva ukuntu bimeze? K'umunyamakuru. Nje nabitegereye, sibyo? Ah. Nabikurikiranye, ndakeka ntikiramara n'umunsi. Aho yacamaze ahubwo iminsi 3. Sorry. Yaciye iminsi 3. Haciye iminsi 3. Ubwo nakirebye kera wenda. Naragikurikiranye guhera ku ntangiriro, urumva? Wowe se ni ikihe Kugera mpamvu? Reka rero tugire icyo tuvuga kuri ajya makuru nyine, sibyo? Hari aho, reka duhere aho ngaho warumbajije, aho yavuze kuri sebukwe, ko umuntu kwifata akavuga ati ngo data Reka bukwe. tugashyiremo basi, abantu babanze bakumve, nimara Okay, ya ugasigura. ngaho bwira. Siko? Playinga aho ngaho, egeza hano. Ariko twavuganye n'ibyo twaganiriranye byose. Uyu n'undi ariko avuga, nimba ari makara, nimba ari Ndakwirimbi, buriya harimo abantu bankomerekeje. Nawe. Makara na muzehe. Muzehe yaravuze, aravuga, noneho iyo ngo aje kuvuga akaza abanza akimweshwa amazi, agafata amazi. Ngo kwimweshwa. Ngo murabona ngo aya mazi mpamwa, ngo ntabwo ngo ari ay'ubu nyine, ngo ntabwo ari ayo gukamama cyangwa ubu nyine, ngo nibyo navuze pase nkomeza nikurikiranya kwa Ema. Bantu baje mbaye mbabwiyeho mawili matatu gusa make. Reka Nushaka dushorere kwegera. rero cameraman, tugiye ku irimbi. Umuntu Uri kumva umuntu uvuze ati ngo data bukwe, eh, muzehe wiwe, ngo kwimweshwa, apana kumwe, kwimweshwa. Ntabwo uri kumva ico Ngaye kinyarwanda sigurira gisuzugurika. neza, hari abantu wenda. Uko biri kose wenda aranyumva nabi nabona kino kiganiro, ariko je mpamvu, urumva, nawe ubwiwe hari igihe uzi ukora ikintu, sibyo, ukagikora wenda uzi ngo kirarangirira aho ngaho. Cyane. Wewe wenyine wamara kugenda wica nyine uri kwitekereza, kavuga nyamara biriya nakoze sibyo, umutima wawe ukakugira inama wenyine. Uriya mukobwa, nimba ari umukobwa nimba ari umugore, aya magambo yakoresheje si meza, ntandero na nkeya irimo, urumva? Wapi. Tumubwize ukuri, ntandero irimo kubahuka muzehe wawe. Muzehe wawe. Si ubukwe Si wawe. ubukwe. Ngo kuraza Uri ngo kumva? ariko yimwisha. Ngo ariko yimwishwa. Iki? Ikindi kandi, uwo Makara ko agowe, Makara ninde w'abandi nawe ugiye kurengana? Urumva ngo nyuma y'umugabo we hagiye gukurikira Makara. Ahubwo Makara wenda usanga ari mukuru wa nani? Wa Burya Muse, wapfuye. amarembo. Ese kawe kumva uwo mugore avuze uko, ni umugore kuko yapfisha umugabo, kumva asuzuguye sebukwe wamubyariye umugabo, akamushaka nubwo atakiriye, akamukura iwabo, ubu ngubu akaba ari mu rugo rwiwe, kumva avuze cy'iryo jambo, ese uza ubona Abanyamurenge tukigira indangagaciro zacu cyangwa Reka gufatira ku Banyamurenge. Basi ndavuga ko Wowe muri fatira. rusange, kugira ngo hari n'abandi wenda bazabikora mu bwisho tutazi, kandi siko byose biza biza hano kuri media. Wenda useka, utanga impanuro, ese ko uwo mukobwa, uwo mugore Prita, ese nikihe nama mubwira wenda aramutse abonye iki kiganiro? Ese iriya langage yakoresheje hariya, wowe ko urabona bikagufasha? Uko bigenda kose arakibona. Kandi we sinzi nimba warangije ikiganiro, hari naho yavuze ati ngo abanyamakuru basangiye umwuga, uri kumva, ngo tafazali, ngo umuntu wese uzongera kuvuga tuze uyu mukobwa, kumuvugaho ngo ibintu biri negative, urumva, donc ibintu bitari byiza, kumukoraho inkuru muri makeya, ngo bazirukanka. Uri kumva? Bazirukanka. Rero Ahubwo twebwe nibo batangiye kwirukanka. Rero twebwe ndakeka ibyo turi kuba si bibi kandi si byiza. Oya. Ndabizi urabyakira nabi. Oya. Ukuri kuza kujyana, si uko? Cyane. Wari uvuze rero nk'indangagaciro, uko biri kose mani, umuntu wese arabizi ko uyu nta ndero, nta Kuko umuntu simvuga ngo ufite nta bwenge. indero tuyovuga ko ari amajambo Wapi. kandi ukayabwira data bukwe wawe. Data bukwe wawe kandi. Ese impamvu yayavuze wenda ni uko umugabo wenda yoba atagihari, manake atakimufata akajya Wewe ga tiwakimaze ikiganiro aho ngaho twahereye hagati, urumva? Uzi se bari bagiye he? Yari gukora ikiganiro ngo agiye Ko ndabona hano yari kwirinda. Ngo yari agiye ku irimbi ry'umugabo wiwe, ngo agende aje kureba ko bagikoze, bakoze nyine irimbi, urumva, nyine imva ye, ese nimva ni Nimva nyine ni akaba uri ko Baragasimanze. bakubakiye ya. Urumva, none se aka kanya kuva biriya bibaye haciga ingana gute kuva umugabo we yitabye Imana? Wenda ni k'amezi anga 4. Oya, 4 hafi, urumva, muri ayo ngayo, sibyo? Naho co bari ico dufatire ku byumweru 2 basi kuzamura. Ico gihe cose uwo utazi ngo umugabo wanjye hanze Akaburi ahangaha k'umugabo wawe. Yageze no ku kaburi, atangira gushakisha ngo Manake ntiyari ngo nshake, twari mu bintu byinshi, ngo sinzi n'abamuhanze, ngo reka dushake na cameraman wanjye. Ibihe bintu byinshi yari arimo? None umuntu twovuga niwe wishe uriya muntu, niko bavuze, sibyo? Twavuga umuntu yogira ngo kwica umuntu azize akarengane, wamara ukazuza ukanatuka n'umuryango wabo, Ibaze. wari ukagera kuri Umuryango isi ashatswe. wamubyaye, ukavuga ngo aza yimweshwa, nimba ari ukwimweshwa. Kwimweshwa. Ikinyamurenge gisigaye gakingira. N'uwo ngo nani, Makara w'abandi. Makara nawe abijemo gute? Si uko nyine. Ntiwumvise se avuga ngo niwe wagize? Niwe wagize. Ari gushaka kuvuga ngo Makara ngo niwe wamwishe. Wamwishe. Ngo n'ama audio, ngo nibyo baganiriye byose, ngo azobizana, ngo afite ibihamya, urumva? Ibyo bihamya ugenda ubizane, Twe ubishyire kuri kamera, sibyo? Eh. Noneho tumenye ukuri rero, aho kuri ubwo washatse kuvuga ukuri. Nuko kabisa. Uri Twebwe kumva? icyo dushaka kuvugaho, wowe ugende ugire respect, sibyo? Byabaye byarabaye. Abagukuriye. Hariho abagukuriye, uzi ugenda ububaha, sibyo? Eh. Yavuze ngo numenya ngo umuntu ngo akakwanga, ngo uzubwire Ngo numenya ko umuntu akwanga, ngo uzomuhishe ko ubizi. Ubizi. Eh. Ese ko utabihishe? Ubwo nyine W'ico muri make kinyamurenge gashatse cy'amafuti. kuvuga ngo sebukwe Yamavuga ngo ngo ico aramwanga. kinyamurenge ngo c'amafuti. Ngo muza mumuzana. Abaye bose bazana ikinyamurenge c'amafuti. Ah? Ahubwo kwa ikinyamurenge c'amafuti, ni ikihe kinyamurenge c'amafuti bazanye? Hmm? Ni iki? Ariko icyo tukubwira, ugende wige kuvuga, hari igihe kamera izituma uvuga kandi bazavuga kamera. Yavuze ko ari akazi. Akazi. Rero wenda Bagiye yoba ari kuza ngo depression, murinde. niki niki, ngo se uzanyishurira inzu, ngo hano mba ndi mu kazi, niki, urumva? Akazi aka None akazi se niko gutuka. uje ugashakira muri ubwo buryo? Si uko nyine rero, bamwe bazagashakira mu Basi nitwa dushaka byumvikana. n'amafaranga, sibyo? Tuba tugerageza ducemo na respect, urumva? Cyane. Abadukuriye basi ugire limite, si uko ko kumva nk'uko ndubaka se data bukwe cyangwa se umugabo wundi undi uta wowe ungana na papa, urumva? Urumva, so bukwe abangana wenda abari mu rugero rumwe wenda na ba papa bawe. Cyane. Kubahuka papa wawe ukaza kuri kamera ukamutuka cyangwa se ukamutukisha, urumva nta ndero ibirimo. Nta ndero kabisa. Kandi n'umuco ugomba kubahisha, uri Umunyamurenge kandi ufite aho ukomoka. Ubwo ababyeyi bawe babona ibyo ngibyo, uri kubasebya. Tibagaya wowe nubwo bakugaya, ariko baragaya n'ababyeyi bawe, kubera uburere tubukura ku babyeyi. Cyane. Aho ngaho se twavuga k'abana bawe, sibyo? Eh. Twavuga k'abana bawe. Ese ndango ni bakuru ubu ngubu barakuze, ashobora ariko kuba cyangwa afite baracyari ubwenge. abana. Ese nibagira ubwenge, bakabona ibyo wakoze n'ibyo wakora kino gihe, bazovuga ngo mama ari muzima? Ese niki wawigisha? K'abandi baza kuri YouTube wenda bakavuga ko turatanga impanuro, wenda runaka n'undi uzaza nyuma yacu azatwigireho. None wowe niki bazokwigiraho nuko Suko. uzi utekereza mana? Hari ikintu kimwe nza ntekereza, Fofo, kavuga: ese ndamutse mpfuye ubu nyine, wenda bino tubyita showbiz, sibyo? Ese nimba naravuze amajambo mabi kundi muntu kandi nzi ko ari ububeshi, bakayagarura napfuye, ese bazovuga ngo nakoze neza? Ibyo bintu ndabitekereza nkavuga Imana izandinde kuvuga undi nabi cyangwa kumubeshya ngo namaze hano kuri YouTube namwe. Oya, ntawe turabesherane. Ariko igihamya tuba tugifite. Sibyo? Icyo tuvuga, Ibyo tuvuga tuba tubifitiye ibihamya. Ibihamya. Ariko twebwe ibyo tuvuga, YouTube ntikabahende. Wenda mwaradutanze, sibyo? Turi batoya kuri mwebwe, ariko namwe muza mugerageza muvuge amajambo meza. Ubu ngubu Kandi utinyuka. abakuruta bose si uko bakurusha ubwenge. Oya. Ah, wapi kabisa. Urumva? Gukura ni mu mutwe, ntabwo ari mu myaka. Ni mu mutwe. Ahasigaye reka ntitumutindaho, sibyo? Ariko ndakeka yumvise. Ibi ni bike tuvuze twa ako gusa, ni gatoya. Ariko mugenda mukurikirana ikiganiro yakoze, nibwo mumenya aho byahereye. Aho Sibyo? byahereye n'aho byatangiriye, sibyo? Ni uko nguko. Ahasigaye hari indi video nabonye. Dukubitire uriya- hakurya. Hakurya mu kadomo. Kiki yavuga kuri wa mupasiteri w'ibiheko. Nyine ari amajambo yakoresha atameze neza, k'umuntu wabwiriza abantu inzira ija mu ijuru. Amajambo yakoresheje ntabwo ari meza. Sinzi nimba wayumvise. Yaje nyine aravuga amajambo atameze neza. Mugende murebe kuri Kado Irakoze, sibyo? Je nayanenze, niyo mpamvu uje kuyavugaho umwanya mutoya. Hari amajambo yavuze, yavuga ngo je mani akamasa Yavuze kawe gute? yamutuka gutya. Urumva? Ese Ari mu ikanisa ari mu cyangwa ikanisa, ari mu ikanisa. Ngo yamusabye ngo nimba ari ikiganiro, ngo aramubwira ngo ariko ngo uyu ngo si wa mupasiteri ngo waza utuka ngo abantu ngo Inde wasabye undi kiganiro? Ngo wa mupasiteri. Yasabye barahuye Kiki. na Agira YouTube channel. Arayigira ndango, sibyo? Amare rero ngo sinzi amajambo nyine bavuganye, yamaze kuyavugira mu ntara, agasakawa n'agasuzuguro, agasakawa yamutuka. Ese ka biriya bintu, abayombe b'iki gihe cyangwa abavuga ubutumwa b'iki gihe, wowe niki usigaye ubabonamo kidakwiriye? Hari abasigaye bigira ngo iki, ngo basigaye bazita ngo ni commentaire. Hari umwe numvise Kandi bakayabakundiraga. Hari umwe numvise avuga, twari ko tuganira nyine, wamwumva aratubwiye ngo man, uko mutaza muntumira ngo dukorane ibiganiro, ngo ntuzi ngo mubayumbe hano, ngo nibyo sigo ufite commentaire zirenze. Zirenze. Urumva? Zirenze. Hariho n'abayumbe Izo comment rero. Hariho n'abayumbe basigaye Urumva? bishyira hejuru ngo tutari mu gitaramo ntikimera neza. Ese uri Imana? Ni wowe utanga umunezero mu Si uko gitaramo. nyine, ahubwo urawutanga gute? Ha? Namwe mugende icyo muvuga, nari nzanye ako kantu. Icyo nuvuga, nimba uri umuvugabutumwa cyangwa nimba uri umuyumbi, ugende Wagize ako kavidewo Oya, kari kure, sinzi nimba nokabwira, reka ndebe. Reba ko kabona ama Kurumva, tubishireho umuco. Abayumbe b'iki gihe, sibyo? Ibintu basigaye bikora ntabwo byari bikwiriye. Umva. Hari umusaza twawe yandi umwe uvuga ngo wazakabya iz'abayumbi, tumuzi, twarahuye muri Shujamoro, arambwira ati: "Mukozi w'Ima," nuko yaza avuga arangara: "Mukozi w'Ima, bite?" Sawa, wampaye ikiganiro? Ushaka ikiganiro muzehe? Si wowe uzi ngo ibihe ko tubibaho rwose, uko navuze. Wavuze gute? Ngo sasa ngo Abakongo ngo bafashe uburozi, ngo isumu, ngo uburozi, ngo ibiki, Mbwira, ngo ishari, ngo zose babigira. Ndamubwira ati: "Stop, zose zose, izo zose nushaka ubigire amadepartement 10, zose bigamije iki? Zose bigamije iki wa muzehe?" Hanyuma y'amacenga mabi zose, niba ushaka tubigire ibice 15, izo zose bigamije kwica umwana w'umuntu. Toka. Toka wumve. Ese Fofo, k'umunyamakuru ari wenda twavugana ni mukuru, sibyo? Uriya mupasiteri nyine yavuze ibintu natwe twamukozeho. Ese kawe k'umuntu w'umwumve, ese biriya bavuganye yari abikwiriye kubizana mu ruhame rw'abantu akabibabwira? Harabaza najya amasifa, urumva? Izoga ngo ni commentaire, sizo baza bita commentaire. Ha? None se iryo ni ijambo Ese ni ry'Imana? Ijambo ry'Imana ariko atanga. Kubwiriza hari umva, dutandukanye kubwiriza no kuvuga inkuru. Sibyo? Haba kubwiriza no kuvuga amakuru. Cyane. Kubwiriza ni ukuvuga ijambo ry'Imana, ukatubwira ibyanditse muri Pawulo, mu Migani, uri kumva, muri Zaburi, no gutera inkuru. Aho yari ko atera inkuru, sibyo? Niki inkuru? Rero utandukanye inkuru yo kuvugira mu ikanisa Muzane ubutumwa- n'intuze byo hanze. Bubwiriza abantu inzira ija mu ijuru. Abantu Bihane, begere Kristo, ariko apana kuzana ama commentaire ngo nuko. Abantu bamenyereye Nyine uri YouTube, mukuru urumva? Ariko Bamenyereye YouTube, noneho bigera no mu ikanisa, urumva? Ahantu hose dufate nk'ubu ngubu tuba turi muri joke n'iki, amagambo yose nkumva hano ntuyavuga, aha ni kuri YouTube, of course, urumva? Cyane. Ariko iwe akabizana no mu ikanisa, umva nk'izo nkuru ari kuvuga mu ikanisa. Oya, zino Ni ntizikenewe. ukubwiriza. Ntizikenewe nubwo ari mukuru, ariko Yari ko anenga, ariko ibyo nibyo kuvuga ngo ni toka. Ibyabo. Toka, toka bisigura Kandi imbere y'abakristo. Imbere Hariya naho y'abakristo. harimo abagabo, urumva? Si uko nyine. Bamuruta ibiki. Twe ikintu tuvuga gusa, mugende mumenye amajambo muzamuvuga imbere y'abantu babakuriye. Hari aho usanga harimo data bukwe. Birashoboka, ariko Birashoboka. yashatse ngo mubantuze. Erega si ngombwa ngo abe gusese buri n'abandi None ni gute? si uko. None data bukwe wawe gusa, tiyariho ko umuntu wenda baba bavukana nyine ari se wabo, wenda ukamusanga nawe mubereye data. Ntawamenya, ntawamenya. Ariko ibyo bintu muze mugenda mubireke, ko abantu b'abakristo baba baja mu ijuru. YouTube ko ndabona izatuma benshi bataja mu ijuru. Oya. Nyine nyuma ya byose, gucira umuntu urubanza ntawuzi umenya mu mutima wiwe. Kwiyeza se si akanya gato, ariko Akanya gato. Tugomba kumenya ibintu dukorera mu rusengero no hanze, man. Biriya wenda wagenda kuri kamera, urumva, ukabivugaho ati nahuye na wa mupasiteri runaka uku n'uku, ansaba ikiganiro, nyine uri gutwika nyine, urumva? Cyane. Naho kurabizana mu Ndakimwe, ikanisa, ariko mu bagutumiye kanisa, ubwirize, kurabwiriza ibikaho ngaho. Kuragira. Mugani wa Nasense nyine niwe wavuze ati ko guheza abantu bashika kuri bane ngo babwirize mu gitaramo kimwe, Kimwe. nabijya twumvise biratuvamo. Cyane. Kaba ngaba uyu ibi ngibi bavugiye muri ico gitaramo nyine bari barimo, hari abari bumvise ubutumwa bwa mbere, wenda bafashijwe, uyu ugasanga bakuye mu mwuka. Cyane. Tuzige gweza umuntu uyu umwe Taco. ufite ijambo rizima. Asigaye tidutinda kuri aya majambo, asigaye dushimira abantu babanye natwe. Mwakoze, muri abantu b'agaciro, turabazirikana. Uwo turakora subscribe yikore, tugenda utayikoze utakwanze no kuri like na share, kugira ngo tuze tubasha kubana mu biganiro bya buri munsi. Asigaye turabakunda. Ico gusa Ciao. tubasaba ni ugukomeza kudukurikirana, kandi mutangiye kutugaragariza urukundo cyane nk'uko mwabikoze no kuva mbere. Comment ni nyinshi, urumva? Hari abakunze content twakoze, hari n'ababinenze, urumva? Cyane. Ariko nawe genda uyirebe, uyu muhungu hari indi mpano afite mutazi. Oya, iriya content wenda ari Mugende musure, hari murayibona. abantu bagize ngo wenda ni ibintu si kuriya tuba tumeze. Twari mu gikorwa. Hariya ni mu kazi. Ni mu kazi, akazi uzi ugatandukanye n'ubuzima bwo hanze. Niko bimeze Uko kabisa. mbona ngaha sikomeze hariya si uko, ariko abantu muze mutahura nyine umuntu. Ya, asigaye turabakunda, ciao ciao. Turabakunda cyane cyane.